Ikintu cya mbere cyo navuga, man, tugira abanzi. Abanzi bo babaho, kandi abanzi b'ibyiza kuri wowe babaho. Umuntu ashaka ifata rwose akahita amena amata yawe akayajugunyamo. Urumva, ntabwo Irene najya mu bintu byinshi by'ibi bintu ngo by'amavidewo, urumva, ni ibintu bitari ngombwa. Nanone icyo Imana yakoze ni uko ibyo bintu babuze aho biri, nanjye nabuze aho biri. Narebye na kamera baba baranteze ndayibona, ariko ikintu cyo navugaho, ibyo bavugaga ntaho bitaniye n'ukuri. Ni ukuri, ariko ukuri Imana itagize ukuri, ni ukuri kw'ikinyoma. Ni ukuri kw'ikinyoma. Kuko njyewe nje nkafata ibintu byawe nta bitakureba, ugashaka kubigira ukuri, uba wumva se biraza guhinduka ukuri gute? Kandi hagati ya nyirabyo n'Imana imbere yabo ari ukuri kwabo. Ntibaravuga ko ari amavidewo yawe uri kuryamana n'umukobwa? Umukobwa se ntabwo mbivuga pe, ni ibintu by'ubugogi ntajyamo. Ariko icyo navuga ni uko Nkibaza, ibyo bintu biraza kwangiza kariyeri ye? Ni ukumwangisha abantu se birakunda koko? Nta ngaruka byakugizeho? Uvugishije ukuri, ubona nta ngaruka byakugizeho? Ingaruka sinzi ukuntu, ntabwo nanzi mu mitwe y'abantu babyumvishe ukuntu bagiye babifata, ntabwo mbizi. Ariko icyo nzi ni uko yaba umugore, yaba umupapa, yaba umwana, yaba ni ibintu baba bagomba kuza, umwana aba agomba kuzaza akabicamo, akabikora. Yego. None abakuze bo baba babikora, n'uyu munsi hari abari kubikora ubu. Ubu tuvugana hari abari gukundana pe. Ubu turi kuvugana kino kiganiro, hari n'abari kukireba. Ari kubikora. So ni ubuzima. Ubonera akanya basuhuze. Baryoherwe, uri kumva? Bon appétit. Hari abari kubikora. Rero ni ubuzima. Rero uva kwigira ishanutse, ugafata ubwo buzima bw'abo bantu, ugahita uvuga ngo uriya muntu n'uriya bari kubikora, jya kubikora nawe. Wajya ukabikora niba wujuje imyaka, niba ufite n'umuntu mwabikorana, jya kubikora, uruhure mu mutwe, urananiwe. Ufite ikibazo, urameze, umerewe Ureke nabi. kwikinisha. Wiwe. Sibyo? Cyakoze amugira amagambo akomeye. Azi ubundi wa mugani, umujama mugenzi wawe yatunga video nk'iyo yawe ngo ayimarishe iki muri telefone ye? Umva, agapipi karagenda kagahinduka nk'umusupiri. Umusupiri urawuzi? Umuntu yatunga ubusa bwawe muri telefone ye ngo amumarishe iki? Umva, aragenda kagahinduka umusupiri. Umusupiri urawuzi? Umusupiri ni iki? Umukoba. Umushipi. Chambriyeri. Chambriyeri bakaze azoze kikweduka. Yego, ndayizi, elastique. Rasi bifite imbaraga. Ubona umusupiri usibye kuzirikisha ikintu, Nta kindi. ubona wawinjiza mu kintu. Ako yaba mani urarwaye mani. Yeah. Uri guhanura urubyiruko. Niko rero leta si byo rifashe. Urubyiruko, mureke kwikinisha, sibyo? Ah, Ntacyo byangije hagati yawe bazakunde. Ntacyo byangije hagati yawe n'umukunzi wawe? Urumva, umukunzi wanjye, njye rero buno buzima bw'abantu banzi hano siko ndi mu buzima busanzwe. Buri Irene, none si Irene, reka buriya reka nkubwire ukuntu nibereyeho. Sha, ndi bucura pe, bucura ntazerera. Bucura aba yibereye home, ndi bucura. Wari wambona nyine? Njya nkunda kubaza icyo kibazo, twari twakubitanira ahantu Ca wapi. runaka? Wapi kabisa. Ubone turahuye. Wapi. Si wikatisha. Njye sinjya mva mu rugo keretse mu bintu nyine by'inyungu. So rero umugore wanjye aba azi buri kimwe, aba azi icyabiteye, aba azi impamvu bari kubivuga, aba azi ibyo bijya gutegurwa, ibyo byagiye kuvugwa twe tubimaranye nk'amezi 2 tubizi. Mubizi. Ah, okay. Ko icyo nubwo atari icyo, nshobora kurogwa, nyine hari. Wari uzi iki se ubwo ngubwo? Nari nzi ko hari ikintu kibi kigiye kuba ku buzima bwanjye. Biri sérieux? Nubwo ntari nzi ngo ni igiki. Warakibwiwe nande se? Wese ntabwo ujya uganira n'Imana ikambwira ibintu bigiye kumbaho? Ni Imana yabikubwiye? Ngewe Imana, uzi ko Imana, ngewe Imana insura. Oh yes. Imana yaragusura ko ngo bagiye gushyira amavideo yawe y'ubwambure hanze? Yarambwiye ati ubana n'abacancuro. Mpaye nka data wera. Ehe. Kandi abacancuro nta kintu na kimwe bagira bahomba. Ba Romania cyangwa b'Abafaransa. Abanyarwanda bigize Abagande. Sinzi nimba uri kumva icyo kintu. Pasitoriki. Uri kumva? Tugiye guhura n'abacancuro banze kwemera aho bari, n'aho bajya, n'aho bava. Abo rero ntacyo bahomba. Yego. Bameze nka virusi cyangwa nk'ikimera gitegereje ko bakibanguriza kugira ngo cyere. Yego. Ariko bo ubwabo nta mumaro baba bafite ubwabo. Abo bantu rero nibo bagukikije, ugiye kwikunkumura utagendeye kuri siko, utagendeye kuri jyoko, ikunkumure. Yego. Irabwejura tu. Wowe igira gutya. Yego. Irabwejura. Kabisa. Ubu urayibwejuje. Ndayibwejuje. Byibuze yarabwejeje koko. Yaragonze aho. Iti bwe. Yarabweguye tu. Ya. Noneho nyuma y'ikintu cya mbere niba ari ikintu gisekeje. Ni ukubona imbwa ibwejuru ibwegetse. Ariko ubundi kubera iki nyegera koko. Barirongora. Barirongora. Bakanagira ibida. Ariko ibyo kintu biba bisa nabi cyane. Biba bisa nabi cyane ku myaka ye. Cyakoze icyo kintu sinzi nimba uri kucyumva cyakoze. Icyiza burya hari igihe ngewe nk'umuntu mbona agiye gukorera ibintu. Ngewe ni ukuri byanyigishije ikintu. Ubwo bakundaga kuvuga ikintu ngewe kugira ngo mutange ubutumwa biba bisaba yuko ukanda. Yego. Narebye ubundi ni gute umuntu ashobora gutwita adakwiye gutwita. Mbona habamo ikibazo cyo kuba hari imitsi idakora ibyo ikwiye gukora. Ikirema. Niba navuze ngo iyi ngumi ku kuboko gukeneye gukora nyine guterura. Harangiza no gukora ibyo gukwiye guterura. Mba ni ikibazo. Ariko nta kintu kibabaje nko kubona umuntu nyine bita mpuzi ibihe nkabihuza nkahita uyu muntu rero mbona uzanatinya umuntu utagira urukundo, utagira sheri. Uriya muntu aba ari nk'ikihebe. Uriya muntu utagira sheri. Umuntu utagira sheri. Yego. Uriya kugira sheri. Umwaka ugashira, ibiri igashira, wumva umuntu atarajya mu rukundo na rimwe. Na rimwe. Wanabivuga ko kumvisha ukuntu abakobwa ari abantu babi. Yego. Warangiza ukabona afite inda nini. Warangiza ugasanga akora amafuti. Yego. Ye kugenda, uzi ko hari umuntu ushobora kugura video yawe y'ubwambure 10,000,000. Garebere n'ukuntu rwose we byamushobokeye. Ko Irene yivuyeyo. Irene yivamo gute? Yego. Yarangiza akabyigana. We nta umuntu bari kumwe. We wenyine akabyigana niwe gute utatwita. Ariko impamvu wari wahabutse umenye ko wari ubizi ko amashusho ahari. Ngereka nkubwire. Aravuga guti nimba bayafashe ubwo nta kundi karambaho. Numva nkubwire. Iyi si ni ikizu gisakaye kirimo imbariro. Ariko kitari kirimo hajya babyita ibikwa. Oya ntago ari ibikwa. Kimwe bashinga bakita igiki, ibintu inkingi. Inkingi zitariho imbariro. Njye rero niyubakiye imbariro muri area yanjye y'ubuzima bwanjye. Ahubwo ikosa nakoze, numvaga yuko nkwiye kujya nsupportinga umuntu mbonamo ikintu cyananiye gukora. Njye nshobora kureba nkakubonamo impano, ni urugero nkabona ushoboye kuvuga, njye ntabyo nzi, ufite akarimi keza, waganiriza umuntu ikintu, yego nkabona ntacyo ufite cyo kumubwira, ariko nkakubwira icyo umubwira ukagenda ukakimubwira kuko ufite akarimi keza. Wabikoresha umuntu gutyo wakagira ngo niwe watekereje ibyo yabwiye uwo, yarangiza agahita aza akagufata nk'aho nta kintu wamufashije. Yego. Ugahita umubwira ati rero ngiye kuguha isomo. Ibyo rero nibyo nagira ngo wige. None tugiye guhindura page, genda uhige kwambara noneho neza kugira ngo uhure na wa muntu ibyo wamubwiraga byumva 100%. Agahita akubana, kavuga turansuzuguye, ariko warasaze, ntabwo nambara nabi se. Ariko yabana we nde nambara nabi, wababwiye ko nambara nabi, nde nambara nabi, bakubwira ati rero wambara neza pe, ariko nkuko icyo gitekerezo bagiye kubwira uwo ambara ibingana n'ibitekerezo ugiye kubwira uwo muntu. Abantu bambara bitandukanye n'ibitekerezo byabo. Oya se, hari umuntu ushobora kwambara imyenda itangana n'ibitekerezo afite, bigatuma imivugire izamo ikibazo, imigaragarire bihita bipfira ukugaragara, ataragaragara nk'umuntu. Uyu muntu ibintu yavuze rwose ari kumbwira ni amaco y'inda, arashonje. So wajya muri banki ukaguza amafaranga nka 100,000,000 wambaye kamambiri, baguha. Rero ukagenda wigisha ubuzima ni ukwiga. Njye numva ikintu nize, ikintu nakoze kikamira, n'undi muntu yagikora kikamuhira. Aba nakubwiye ngo kare iyo ufite amatwi meza yumva neza, akanwa kawe kavamo ibintu byiza. Ariko twumva cyakoze zigukwepa. Kinakibajije ngo impamvu wahabutse wari uzi ko amashusho ahari, utangira kunkwepura bajya umbyibagirwe. Ariko wambajije ngo iki? Wari ubizi neza ko ayo mashusho ahari, bakubwiye ngo bari buyashyire hanze, uravuga uti byanga byemerwa barayafite, cyangwa babimbwiye ari hanze. Babimbwiye ari hanze, ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ni amahitamo. Nta muntu wakuzimya amani. Imana niyo yemera ibintu, iyo yabyemeye biraba, yego itabyemeye n'ubundi umusa nta cyaba, nta cyaba pe. Gereka nkubwire nibyo nacyagiye naguteye agastori. Ngewe ariko n'Imana ibinyigisha, ibireba intege zawe nke ikakongerera imbaraga, kubera ko iyo nkora urugendo rwa kabiri rungana n'urwo nari nakoranye n'uwo muntu, yego nari gupfa. Oya, gupfa byo gushyingurwa, byo gupfa. Ariko umuntu hari igihe umuntu reka wowe wakwicaranyije n'ibigoryi bitatu umwaka, amezi, ukwezi waba batangiye kubavugisha, cyangwa icyumweru baba batangiye kukaniriza ibyo bigoryi, reka byumva bikagusubiza. Umwaka mba mwamaze kuba inshuti no kugira icyo muhuriraho nibyo bigoryi, mukajya mu murati tugiye gukora iki, ugiye kugikorana n'iki n'ibigoryi. Yego, ukibeshya ko n'ibyo bigoryi intekerezo ufite arizo zifite, ugasanga wowe urubatse mu gitondo baragarutse bakuyeho idafa rimwe ku byo mwubatse, mukaza ariko ni bande baza gusenya ibi bintu, ariko ubundi nabo batariko ninde. Mana akakwihishamo, akamenya igihe uraryamira, akamenya igihe urabyukira, ku buryo utakeka uwo muntu. Iyo bigenze gutyo rero nta kiyupfa kubusenga, nibyo ndimo nkubwira. Ugera muri position yo kumva ko udashaka buri muntu n'umwe utamushaka, impande z'icyo kintu uri kubaka nkawe. Aho rero nibwo uhita umenya ni mbwebwe aho ibwejurira. Yego. Nge none se reka umuntu mwiza wamuha ibyumweru bibiri bikamunanira, iminsi 3 akaba amaze gukosa mutandukanye, Ukumva uwo muntu yari mwiza. Njye nawe ni urugero, turi ishumi, turi kugendana. Yego. Tutandukanye iminsi 3, isukosa mu minsi 3. Mu minsi 3 urakosheje, kandi njyewe na uracyabbyoroheje, nta cyahindutse. Wakabihaye ukwezi. Ariko mu minsi 3 ya mbere ukaba urakosheje, urumva uwo muntu atari we wasenyaga ibyo bintu.